Gusa mbere wasiye ntabwo 50,000 turabibuze. Yari amafaranga ntanayarenza ko mutuze. Hano ugende, nta n'amafaranga. Si amafaranga mwashaka. Va hano, va hano. Yewe, mutuze mbabwire. Ntabyo dukeneye. 50,000 turabibuze kubera Nyine wowe. tuza, tuza, icara. Urayaduha se? Urayaduha, urayaduha. Uri inshinzi. Ndamaze. Yari yatwemereye ibihumbi mirongo Baduvuga ni itanu. buri Umva buyaduha. mbabwire. Urayaduha. Njyewe ndanayarenza, ndanayarenza, ndanayarenza. Niba bari kuvugisha ukuri, uri imbwa. Ari kutubeshyera. Uri imbwa biri serious. Twiganire. Twiganire, ni nayo twari tunagukumbuye rata. Mana we. Yewe umunyamakuru, siko nawe mbizi kuriya ubwe ko ariwe wananze kuba imbwa. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel So catch me if I fall. Ngo n'abantu 10 wabakorera? Nabakorera. He, uyu muntu banza abashije, kandi natwe dukunda abantu Iyi, babashije. sibyo rata? Ewa, abantu babashije. Nanjye ndi kubona ariko wanabishegeye cyane. Siko mbona abashije. Oya. Nurusha kurekure Oya. n'amafaranga pe, rekura ko Oya, nawe ubwe ndabona mwebwe wabishegeye mwebwe cyane. Urumva mwebwe. Siko mbona abashije ubundi. Nyine ndi kumva nyine meze nabi cyane, ahubwo ngewe ndi kugira ngo mbabwire mwebwe nyine ngiye kukureza 15 nawe 15, wenda 30 mwembi, wenda nyine urumva nyine tugende tugire nyine tu. Kuri 30 ngeraho 8. Ibyo bintu rero Kuko niwe twe tuba bishaka dufite utuntu cyane. twinshi Ongera dukora, amafaranga, ntabwo- bro, ongera Ntabwo ayo amafaranga mafaranga ari kuko niwe make. bishaka cyane. Ako Niwe namwe bishaka ntimugafatiranye umuntu. Si uko tutakwemera, like, sibyo, ariko uri gutanga amafaranga make, kandi nyine natwe tuba tubishaka. Gerageza Yego, wongere ariko nyine pe. ongera amafaranga basi. Basize mwambabare n'ubundi ko mu rugo n'ubundi nsanzwe ndagapfubyi, wenda mukemere izo 30. Ariko wanyweye iki? Ibyo by'imfubyi hari ahantu bigikora. Kumwe nawe washeze cyane, byagenze. Si uko- nta nubwo mwanciramo imiyaga. Umuntu ari kutwinginga, ariko tumubabare tuyakorere. Naho ubundi 15. Ariko mara 15 ntabwo twafata. 15 ni Ndashaka indaya za makeya. make. Twe turarenze mani, twe turarenze isi. Basi se ibyo mu 8 Nta muri nubwo bireba, nta nyine nubwo bireba nyine ko ndi kubibona murarenze. Ibi wari ujya uvuga ngo ibyo Ibyo bintu bise. Wari ujya uvuga ngo ibyo Nyine nandi kubabwira, urumva, ibyo 8000 muri kuvuga murabingopa, ngewe 30 ndayafite, ibyo 8000 murabingopa. Twe 40,000 tugiye tugukorere wishime ku Kuba nawe muri kugenda mu ubishaka, se wari mwamfatira umva atari byo muri we. kumfatiranya mukagenda Umva, mwuzuza ibiciro buri kanya, buri kanya, buri kanya. Niba utabishaka ngadufashe igendere. Gendere pe. Se Wowe ubishaka basi se ntabwo cyane. mwamfasha. Oya, turi kubwira, twakubwira twebwe duha 40,000, Twakorohereje, turagenda tugukore. twaguterese, Wina twakugize Umva nyine gute? nyine ndi kubabwira, nyine ndi kubabwira. Natwe Nyine tumerewe nabi ngo nyine uraduhe. ndi kubabwira nyine, muri kumva nyine Nukomeza mumfashe. no kudukora uratwishyura. Oya, kwakuraho gutyo gusa se? Ese kudukora wowe? Oya, mba ngerageza ngo numve. Ndetse kandi Mba ngerageza nyine, wumva nyine, mwumve nyine, ujye muntega amatwi, Winkoraho njyewe. Ibintu uri kuvuga ni amafaranga uri gushyiramo. Umva mbabwire noneho rero, ndabyemeye ariko nizere Oh, ndabyemeye, nizere ko 40. mubikora neza kuko urumva. Umva, 40. Niza gutya, niza gutya. Umva, Byose uko ushaka turabikorera kose. gutya. Noneho 40 ariko urayemera ngewe dore ukuntu mba kuyaduha. mbishaka, nimba mbishaka yuko buri umwe wese ampereza agapositeri nshaka. Umva, Ntayo natwe se ko izo tuzizi? Ntazi kuvuga ngo ndarushye, ngo ndarushye. Twe n'abadiaspora Natwe baremeye. turazizi. Baremeye, baravuze ati aba bana ko mbona Nta nubwo azi ko bava no muri Amerika bakaza Suba kutureba. arimo ra? No muri Amerika Arimo. bava bakaza kutureba. Arimo. Amaki? Ndavuga nyine bya bintu nyine biza nyine tu, bya bintu biza nyine umuntu nyine iyo bya Ashobora kuba ari kuvuga water humura, tuzifite zimeze. Zifite nyinshi cyane. Bazi se nyine Ni robine, bro, bazi se nyine mbere yuko turadudubiza. tubikora nyine, mbere yuko tubikora, numva nta kuntu mwaba Wowe utwereka amafaranga. Oya, nyine ndayafite, ndayabahereza, ngewe ndayabahereza, ariko nandi kubabwira mbere yuko tubikora nta kuntu nyine mwama ko gasomyo. Aga? Agasomyo. Icyo mfa twishyuye cash twebwe. Kuri Umva, buduhe byose amafaranga. twabikora. Oya nyine, ari ukuntu nyine mwabanza mukama ku gasomyo. Oya, ni uko nguko se? Icya mbere ni Oya, aya amafaranga. ntabwo ari uko nguko pe. Ese ushaka ko Oya, tujye tunakaguhera tuvugisha hano ukuri, ku mugaragaro? Iyo bizu Njyewe- nguhaye, Biba iyo byiza. bizu nguhaye. Umudiaspora nyuma yamaye amadolari Ariko nk'atanu. ntabwo mujye mugerageza, ni ukuri dore ngubu kugira ngo Tugende nakuri akabona. Kugira ngo ngire santima ari Ufite ukuntu. amafaranga. Oya, nyine Oya, santima ndayafite. urayifite, kuko turi kubona ko washize, wikirengagiza. Nyine ndabyumva. Biragaragara. Ariko kugira ngo nyine bigere ku rwego nifuzaho, ni uko mwama ku kabera. Toka sitani, abazimu bashye. Bashye batandaraje. Babahambire ikuzimu. Ko mutangaye se? Erega nta soni, muravuga ngo Yesu kandi muri indaya. Tutamuvuga se? Erega ni umuremyi wacu. Reka tubyica tubizi rwose, Yesu turamuzi. Ese Yesu si umuremyi wacu? Yewe, ntabwo natekerezaga yuko Yesu yarema indaya. No, ariko reka tubireke, urumva n'ubundi twe twasanzwe twumvikanye. Dore wa muntu wacu nawe araje. Mumeze mute? Tugukumbuye. Twari tugukumbuye. Se ko ahantu hose mwimuye amasetara, nari nababuze Erega n'izina. hariya hari haciriritse, we nta nubwo wabonaga ukuntu hasaga. Yego. Iyi niyo dusigaye twaraje hano. Twaje hano ngaha gukorera amafaranga. Wari umeze neza ariko. Ariko umeze Twari neza. Uyu muntu tugukumbuye. mugufi gutya se ni uwahe? Ntabwo tumuzi, yari ari kunyuraho hano. Iyi yanyuragaho yigendera. Kuko nawe uje kugura se? Njyewe barabizi, njye ndi umunyamakuru, mba nje Uzi ko kwibariza tumuzi. amakuru. Turamuzi kandi we ntabwo tuzi. Uri umunyamakuru ugendana n'indaya. Oya, njyewe ni ukuvuga ngo ku kinyamakuru cyanjye mbahereza part. Iyi ni part igera ku ya kangahe nyine ndi guhereza Abanyarwanda, mbereka uburyo abakobwa bicuruza babayeho, uburyo nyine bitwarika mu buzima iki. Ariko nkawe mbwiza ukuri, uje kugura wabuze iki? Ko mbona wowe uri umusore ufite amafaranga, ufite ibigango. Se kandi yanze kuyatanga. Mureke ngo arayafite. Gusenga afite amafaranga. Ese ubwo ari kubanga? Turebe ubusobanuro, harimo amafaranga, katurebe n'ayafite. Ngo ari kuduha 20. N'ayafite, katurebe. Ngo ari kuduha no mu mifuka yawe. None se reka nkubwire, wandaya we. Wanyiwe. Umva ikintu Ngo ni gisekeje. indangamirwa. Iryo jambo None se reka tubivuga ari uko mbabwire, watanze njyewe nabahaye n'amafaranga amafaranga, dore uyu wayarekuye. nguyu namwishyuraga miliyoni 2, n'uyu nguyu nkamwishyura miliyoni 3, none 5. Ari kuduha inoti. 5 y'ibihumbi byawe bivuyemo 5, miliyoni 2 turi si ubwo? babiri, yewe. 5 byawe bivuyemo miliyoni 2. Ariko pe, niba bari kuvugisha ukuri, uri imbwa pe. Ari kutubeshyera. Uri imbwa biri serious. Umva rata, twiganire, ni nawe twari tunagukumbuye rata. Mana we. Yewe, umunyamakuru, siko nawe mbizi kuriya ubwe ko ariwe wananze kuba imbwa. Narengaho baganiza, ugure neza uhahe. Oya ma, ntabwo ari ibyo bingenza. Ngiye hano naje nje gutara amakuru, ntabwo naje nje kugura, urumva? Ahubwo se ikibazo ndi kwibaza, Tubaze, nta kibazo. Uburyo igihe duherukana hariya hirya twanzuye yuko nyine mutazagaruka muri uyu mwuga. Oh my gosh. Wa muntu we, ubuzima rwose buba bwanze. Ubuzima Ko bwarakomeje natwe buranga. None se twabonye ari nta handi amafaranga hantu waduhaye? twakura amafaranga atari hano gusa. Ari amafaranga waduhaye, ntabwo ari ntabwo nyine uko wayaduhaye yari kumara n'umwaka byonyine. Urabona twaguze ibyangwe. Ubona ko nawe dusa Tumeze neza, neza, tutagisa dukoresha kwa inzara, ariko nyine twayakoresheje umunsi umwe gusa n'igice. Ariko wavuga iki? Ariko Kugenza. wowe bite byawe? Ceceka. Sawa, Hano ko ufite amagambo menshi. Yego, Gufata ati niko ibiganiro. byagenze. Wowe byakunaniye. Waretse ngihahira ukagenda. Cecekera aho ngaho, byakunaniye. Ariko uzi ko- Ahubwo utwongere utwereke tipe. Uzi ko ari ukubona ubugabo man, ubugabo bugufi sha burabura, ntiwabona kananteruwe kakankubita. Si ubu kagushobora. Mana ishobora byose. Kagushobora. Njyewe Tugahita tugufasha tukamukubita ubunyamakuru bw'iki gihe rero bugenda buruka mu muhanda, ubwo gutyo urukuruka babwira gura gura gura. Wowe se ko byakunaniye? Ufite ikihe kibazo? Ceceka ahubwo wowe, ceceka. Uyu nguyu nabana barimo araza akabanza kutuganiza, se wowe ko byakunaniye ngo ubu ngo afite amafaranga? Reba kiri kunyikoreshwaho cyagize. Uwo bavugishije. Ako iki urimo urashishiriza kubera iki? Sibyo bya nibiki? Wabaye iki? Byagenze ute? Byamurenze. Ahubwo reka mbibarize. Twibarize. Muri kubona Rata shu. ibyorezo byateye, hari HIV and AIDS, nyine bisobanura nyine bya sida. Noneho sida iriho iki gihe ntigikira, ubwo koko abakobwa beza nkamwe nyine nta na rimwe yigeze ikira. Hari imitezi, hari byamburwa, hari nyine byandura mu mibonano Za mpuzabitsina. Ebola n'ibindi n'ibindi, twe turirinda. Ubwo bivuze ngo umuntu yabizera namwe? Nose uri kubona dusa n'indwara cyagiye se kuba twizeye? Umva, ceceka, ceceka, ceceka. Ariko wowe Gabanya bite byawe? amagambo. Hako kano Gabanya kagabo. amagambo cyangwa tunagukubitira aha. Reka kumwiyegerezwa. We ko byakunaniye, uri mu biki? Umuntu afite ikibazo tutamenya. Washobora Ufite kuba ikihe ahubwo kibazo? ntakivuge. Ikibazo ngewe mfite ni umunyamakuru ushakira amakuru mu ndaya. Uyu usura Ibyo se mubaza. birakureba? Birandeba. no. Kuko ngewe unsanze aha ngaha nje kwihahira, haha ugende nanjye mpahe. Ariko uzi ko hano isi yose iri kutubona? Iri kutubona nyine, nese ko nje guhaha None nyine. se reka mwibarize akabazo. Uyu munyamakuru niwe urimo uratuvuga ngo ayiwe, Ngo niwe se sohoka uri kubivuga ari gutuma nkaho unyikoreshwa yagutamitse hose. Urusenda. Ari gutuma unyikoreshwa Vuga hose. ikibazo ufite tugikemure, ariko Twe nawe twagukemurira ibibazo. Money, sibyo? Money is the first. Ahubwo se ubundi arimo arabangaye? Ngo 20. Ngo 20 we. Yego komana, njyewe namubonaga muri ubu bukote nkabona ari amafaranga menshi. Sabonaga ari nko mu majana. None Uva ngo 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 arimo araduha ngo miliyoni. Akantu. Miliyoni se twereke se n'ibihumbi Ibiti 50 byawe aho ngaho wagasaza. turebe wenda ko ariyo Akadorongo makeya kanura amaso mu twakubwira. maso wagira ngo ntayikigenganya. Ubu singayo mabiye wagira n'amabiye twakinaga muri za 90, ngaho urandeba umbaza iki waretse ngihahira. Kandi byakunaniye. Uzi ko Sheri igiciro rata cyabanduza mwihorere wowe, iyi ubanza nayifite ntawamenya. Ubunyamakuru bw'iki gihe ubundi ufite ibyangombwa ngo uri Umva umunyamakuru mwihore nareke ngo ushaka waretse gutuka uyu Twibarize muntu rata. tutabizira tutanabipfa amana. Ko ngiye mfite ayanjye Waretse waretse nyine ngihahira kuko wampaye umwanya. Waretse gutuka uyu Wampaye muntu umwanya kuko tutanabipfa. Kandi uyu turamukubita. Sibyo. We turagukubita. Umva se, Turagukubita. njye reka mbabwire, sibyo? Afite ubugoryi. Njyewe uyu muntu ari kunsetsa pe, kuko ndi kure uzi ko wagira ngo ni Rose rata urabona atanasekeje. Uzi ko wagira ngo ni uru Ko wagira ngo ni katuni, ni katuni. Wagira ngo ni katuni. Wavuze icyo ushaka cyangwa ukagenda tukivuganira n'umuntu wacu kuri kutubangamira. Yego turabure. Tubwire rata. Uyu munsi ndabasenga. Senkani, senkani urayaduha. Kabisa, buri wese nasenga. 10, 20, turi babiri ubwo ni Turi babiri 100. Buri muntu 50 50. Kuri radiyo batatwumva, kuri Senka turayaduha. Muceceke kuri televiziyo. Televiziyo. Ahubwo se uyu muntu uramwirukana? Basigenda nyine warokoze kudaza. Va hano. Ejo uzagaruke. Igendere n'ukuri. Ariko ubundi mwambabariye koko. Va hano. Ko kagakima kagiye. Genda kuko byakunaniye, va Umva hano. sheri, reka Genda. tunakugusha hasi Genda. agakomerana na phone. Umva se tubwire twigendere. Mumuhereze We inzira. We wavuye aha ngaho ukagenda we, Umva, bite ntabwo byawe? uri kumva. Dore inzira ngiva nkwerekeza. Ndakure wa kigoryi we. Ca hano. Umva, ca hano. Ubundi kiri uranshaka hirya. Shuva mu Ca hano. Aka gasore wagira ngo ntabwo Nta karya. mafaranga ufite. Twagukatatamura. Hano, nyura hano. Reka ngubwire, aka gasore wagira ngo ntabwo karya. Ubundi urabona uyu nguyu yari umusore muzima. Gagaki. Aka gasore wagira ngo gafite amaso wagira ngo ay'igikeri. Wowe se ubwo ufite aya? Ngaho rebere, ndebere iyo menywa. Amafaranga ufite isora Uri gutuka nde? Nyura hano. Umva, reka mbabwire, niba iyi ngegera wagira ngo ngimaze imyaka n'imyaka muri gereza. Ntabwo ari kugutuka. Uyu ni umuntu Ari kuvuga muzima. kiriya giti. Dore ubu karaje ngo singane singane. Utamukoraho Ngaho Nkahita muyamusabe ngo na aba yabaye uyu arayagira. Uyu se ni ubwa mbere aje. Nubwo ameduye. Reba iyi sura ihute. Tubona gutya niwe sheri, niwe Dusa gutya tubikesha. kubera Ngaho reba iki gisura gihute ng'iki gikeri, uyu arayafite. Ahubwo reba aka gasura, urebe n'urwo rwawe, urebe ko hari n'aho bihuriye. Dore yarakobanye wagira ngo ntabwo akaraba. Wowe se Ntabwo ari we ari gutuka sheri, tuzi. Niwe ayo maso wagira n'ay'igikeri. Umva mbabwire man, sike. Reba ibyangombwa byawe ntuzi no Umva se man, ariko wewe reba ukuntu wowe wasa. nawe wibwejagura, njye nta nubwo nakongera kuvugana namwe. Mva Twihorere. mva Genda n'ubu ntabwo wabugira. mujyane mwana. Turebe ukuntu nta muntu agiye. Si ubwo wagarutse mani, wagarutse. Uri kubibona, uri kubona ibintu ukoze. 50,000 turabibuze kubera imbwa nk'iyi ngiyi ireshya. Ari amafaranga ducitseho urayaduha. Oya, mutuze twumvikane ariko. Urayaduha se? Nase ko mwaje guhaha, ko mwaje gushaka amafaranga, mwatuje tukumvikana. Use mbere waziye ntabwo 50,000 waturindagiza. turabibuze. Yari amafaranga ntanayareta ko Va mutuze. hano ugende, nta n'amafaranga. Si amafaranga mwashaka. Va hano, va hano. Mutuze Va, mbabwire. ntabyo dukeneye. Mutuze aha ngaha mbabwire. 50,000 turabibuze kubera Nyine wowe tuza wabwo. tuza, icara nkubwire. Urayaduha se? Urayaduha? Uri inshinzi. Ndamaze. Yari yatwemereye 50,000. Bavuga ni buri Umva mbabwire. buyaduha. Urayaduha. Njyewe ndanayarenza.